Aujourd'hui aussi, c'est notre jour. Mfite ikibuno kinini nuko nyine umuntu abateye nabi. Nuko abantu batakibona. Eh, ntago babakitaye. Ubundi se muri ipara n'icyo kibuno wakikura. None so je wambara amaje. Nago byakunda nago birari ibintu byanjye byarananiye. Butches. Ego amana. Tuzakorana ikiganiro yambaye ndebe ko byakunaniye. Iyi akaritsi utuye mu rero za ugiye kwinyaganyeza bucece. Akateretswe n'Imana uwo azengereje abaturage. Ngiye nshaka umugabo wanjye n'umugabo umwe fite tubyaranye ishuri umunani. Nzi Kigali imbore birandyo hanyuma asoko ngira nzabagurisha. Nukuvuga ngo ngiye kuvuga guke icyo gitendo nuko nahuye n'icyo kibazo. Njyewe umugabo wanjye akaba afunze. Turababaye abagore bigize babi barara amajoro ari abafite abagabo ari abadafite abagabo. Zina wanjye ngewe gahura n'amacinya ngewe kubabwira mudugudu tunacinya ngera mu rugo mudugudu ntabwo twaba turi abantu. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wee ntabwo uzi wari ushatse kwigereza wandeza amave wawe niyo wasanga iki njye ni isasu ry'umukecuru. Nzovu uzi ko ziriya nzoga zikuhindura ikiremba ziranagukona. Muzi nyine ati ibyo binatarabijyamo yego urumva turabana rero sinumva yuko ubuzima twabanyemo bwose bubi n'ubwiza yageramo ahantu heza akashaka abandi bakobwa cyangwa nzova mujyane Sodoma. Kandi ikintu muzi nzi ko akunda inzoga gusa akunda inzoga ibintu by'abagore ntabwo byumvise. Abakandida batujuje ibisabwa naba bakurikira Barafinda Sekikubo Fred urumva ndi Kanombeza Kanyarenze ibitutsi none nta nubwo bigituka wumva bituka icyo bita ikiremwa mu biteye ubwoba biteye isoni bageze naho batuka ababyeyi b'umuntu sinzi. Hariho indirimbo ureba umuntu ngo yahanze witwa ngo ni umuhanzi ukibaza nk'uyu nguyu yayihanze yanyoye ibiki. Ingoma nje nsora ni ingoma nakunze kumbwira ngo n'unkunda cyangwa urankunda ibyo ntabwo bindeba ukora umuntu muri kubera ukamuhindura. Nje niba nagwaye ingoma niyo mfite ntabwo ntegeka icyo nsora. No more hands. Hari igihe wibaza ati yari yanyoye ibiki uyu muntu ajya guhanga ibihe wi ndakumva ni umuhanzi uri burere rihanangiriza abo bantu bose bari bwiyumve muri ibi mvuze hari abahanga bahanga ibishegu bogeza ibikorwa by'ubwomanzi n'urukozasoni n'ubusambanyi. Yes ndasambana for real ndagufutije mu gitabo cy'ubugingo n'ikaramu igufuse ndayifuze. Noneho haje n'abahanga bahanga batuka abantu noneho sinogo ukumva baratuka icyo bita umubyeyi wari we wese umuntu wese ukumva yatutswe ribira bihanangiriza irabaha ubutumwa bwo kugira ngo babivemo
nibyo nibyo kabisa iyi nkuru ntabwo narigeze nyivuga ariko uyu munsi ni mwiza kugira ngo nyivuge kumutubwiye nkuru hanyuma Silver Back ije kurwana rwose kurengera umwana wayo waruduherekeje atubwira ngo nce bugufi twese twice bugufi twicare tugaragaze ko twebwe tudashaka kurwana yaha turashize noneho naho bonde dushobora kugira ibyago turabikora hanyuma uwo mushyitsi arahindukira aranyongorera atari ko ati ntabwo wazibwira kuri perezida w'iki gihugu abaranyumva hariya uwo twari kumwe umushyitsi arambwira ngo nimbwire ingagi mbwire Silver Back ko ndi perezida w'u Rwanda nta itari ikwiye kuntinyuka ariko orede ubwo nari nageze hasi nyine ntikimbabaje ndakamenye kugira ngo jyewe n'abashyitsi tuhave amahoro nyine nibyo nibyo kabisa reka mbabwire ko aka kanya tuvugana ku isi yose ingagi zisigaye mu ishyamba ry'ibirunga rihuriweho n'ibihugu by'u Rwanda Uganda na Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ibyo ni byo bihugu byonyine bibarizwamo ingagi mu isi ariko muri ibyo byose nta gihugu cyita kuri izi ngagi kuruta u Rwanda nta gihari ingagi zacu ni umutungo w'igihugu ni umurage aho ziba ziri zirishimye ni hiwazo akanyanga mu mutaranda kakuroga Ewe. Mwikanisa mwitorero hameze nko mu mashuri asanzwe. Nuvuga ngo mu ishuri risanzwe hari abana bari muri maternelle, hari abana muri primaire, hari abari muri secondaire, hari abari muri kaminuza, hari nabandi bari yo hejuru. Kandi buri munyeshuri wese ahabwa isomo bitewe na level agezemo. Abana bo muri maternelle nuko irwa mu busimba, busimba, busimba. Muri primaire mugasimba buke, muri secondaire block, kaminuza. Urakubwira nushaka gushiramo ekutere ni wumve nutumva uzubanza ukishura bakakwigisha uri mukuru uri imenya ibindi byo hejuru nuko nguko ariko dore mu ikanisa ukuntu twagoye dufata umunye mwarimu umwe uza kwigisha abana bo muri maternelle no muri primaire no muri secondaire no muri kaminuza bose ngo bigishe isomo rimwe bose batahe banyuzwe niyo mbavu baza bazana ntagaho yabwiriza ukavuga ngo nje ngo sinza mwumva baza mwumva swali yazanye matiere yo muri kaminuza wowe urashari muri maternelle ukeneye abasimbuka Hey y'all come look at this Oh,
mikrofone wenda kundumva nje wazamutse cyane ku kandi kunda kuvuga za menishi kugira ngo nawe utarangara ariko kandi tujane bano seviwe turashimira imana ko imana abanye natwe kuba twavuye iyo dutuye tukaza kwisanga hano Paolo yambwiye Kaini what api Paolo yambwiye Kaini aramubwira ngo Kaini we bitabza amubwira amagambo abiri ese komba hambonda udakeye utangire ngo yes we mana data wa twese ngo nari naragusabye umugabo ngo soyo nguyu wa ngo soyo nubuhe washaka awamujaniraga iki kuko utamenye bwa bundi ko atari nige bakubuje ngo banze mureke ndi wumve ngo imana izamuhindura ibaye itaraguhindura nawe ngo iramuhindura ayiwe hari umwemperutse kubona ndahwera mburukungira kandeke kubivuga byoja kugira kuko ni ku YouTube tutaragira kamera mu ikanisa aho abantu benshi bavaga mu rugo bafite gahunda yo kuza gutegera ariko ubu nyine umubare w'abantu wese uri mu kuva mu rugo uri mu kuja mu ikanisa ugiye kuvuga ari mu kuva ivuzi muhera mu rugo nuko umuntu wese ari mu kugera mu ikanisa akumva ko nadatambuka hajya imbere ngo afate microphone avuge yego tazomenyekana akazamagira uca mu ikanisa ngo umwe ngo atanze akabizu mu ikanisa sinari mpare narabikurikiranye ariko iyo mpaba ako kabizu mba naragafatiye mu kirere sinari kukemera ya ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe bakadorodaninga ibintu mba nashizeho akanyanga mu mutara ndakaburo wabyiza cyane crash ni limoni parankuye